already know, y'all already know, y'all already know. Ababibona murabibona ubu ngubu tugiye kwigira muri shuti y'indirimbo yacu yitwa Sindiso. Nyumugiye nyivuga iko nari so na telefone ise yigusha. So urumva uko ibintu bimeze urabona ndi kwinywera urwunge urwunge se rwaranyishwe. Urumva so tugiye kuyikorera ahantu bita ngo niba ari Sama Plus. Munce za kanzenze kabisa. Sama Palace. So, singe sirije yine ndimwe ndi kumwe n'umusoferi wa mbere ku isi ya Rurema bamwita Cedro. Bamgungu. Akaba ari mu bitaburikanu. Bawunda abana bakunda bamwita buri cyana ngo ari inyu musana nyakson. Padre ko se padre ko nada shaka kubigaragara. Be turi kumwe n'umuntu bita padre. Ninje wa muhungu watamirijwe ingabire yo kubagira batagatifu mwese uzabyitwaramo neza gutura n'imbere gusaba mbese batura mbere nukuvuga ngo ubundi gitakereza ahantu cyavuye kugira ngo dukore irandirimbo yitwa Sindiso urumva mana ibyatangiye numva mu mutima wanjye hataryoshye ndavuga nese umwana kari kumbaza ubuceri kandi ndamubwira ni ko ntari so nkabanzi neza yuko niba ibyo so ataguhaye nanjye ntabibona wambabariga tukagukunda turi benshi ariko urukundo rwawe rukatugeraho. So mpita njya muri studio ndababwani rero reka nkuri indirimbo yitwa Sindiso ngababwa ati Sindiso ndakomeza birumvikana ko wanariye ndabwa ni ntabwo waturi mu butariye mbakorera akaririmbo kitwa ngo Sindiso uzabaze nyoko. Reba kamera iri hariya twakire n'undi musana ukomeye byatari umusana ukomeye byatari ngo uriya mu nguni umusana ukomeye byatari uhakana birakugora umusana ukomeye cyane bamwita Edwin kandi bose mba mbona basa n'ababesha urumva abana baze banyakira banyakira. Zangu deba. Wakirwa ndi. Zi deba unga ari. Eh. Ukaba dufite direct umwe bamwita uwo bita nyirishusho. Nyirishusho alongside. Nyirishusho alongside. Alongside as Tiger Pro present featuring nyirishusho. Urumva Evan. Turakore baba we telefone yange gomeje kugwa ariko. Ikibazo ni kimwe. Ntago mfite therapy. Bina amuskara na uje gukora na nyine. Eh, jya gukora se. Eh. Iri Patrick Rusine shuti ayitabire. Patrick Rusine nguri ari hehera. Patrick Rusine nguri ari maragenda mwamubonye. Dore muhinde ari uyu ni muhinde mundebere uwo bita Aburigun. Eh okay Aburigun wamuboye uyu gwi nabana nka 40 abanga bana bayikunze mwana ngora murongo natema ngora murongo ngo sindi so ngo marabura eh bakunze ko ndabana bayikunze n'ukuri kwima ndimi baye hito yo. Mwese mujyamo NZ Araneza niwe bita Araneza ufotora ba benda nangize ngo niwe bita Araneza ufotora ba benda. So mwaba ndi kumwe na padiri mumfungurira imodoka ariko kujya mwerekane bamfungurira imodoka ashyiramo bamfungurira imodoka akira fati oya rekane ni gutyo babize. Ei, modoka twaje bose. Kabanza ngazamura ikirahure nkongera nkakimanura. Urumva? Ubundi akana kakafungure. Yakana kafunguriye urumva? Urumva. Nukuvuga ngo ubundi tubaho nk'abakire bro. Urumva? Amafaranga yacu make yarumva. Tageza kuyabamo nk'abakire urumva? Ariko hagato shuti nago twirimo twenyine hari umuntu bita Dorare Patrick Rusine ni mu murebe. Patrick Rusine ariko bamuziritse sinzi icyo bamuhoye. Patrick Rusine abantu bamuziritse nago ari abana beza agataho ngaho reka muraba mwireba mubikore mwireba yo
So kondo umwami w'ibyana se rushaka byose byo. Urumva? Mwese muri kwibonamo? Yagiye kuyikuramo, asigaye yambaye umupira. Ifoto muri kwibonamo? Reba kamera ya miliyoni 86. Oya, za miliyoni zinga. Urumva? Uyu ngo bakamwita Stayga, afatanyije n'uwo bitanyirishu. Uyu mwana ngiye udafite gwede nago ugiza muri video ya. Reka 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 reka. Reka reka. Stayga dufata ka video. Urumva? Kwatangira none. Ani ndugiye kubanza. So iyi ni ya modoka ya 86 twa turimo turavuga. Urumva? Iyi ni ya modoka ya 86. Anga turi veka buri cyana. Uyu bamwita buri cyana ma. Umwana w'iziana muri bibi. Eh so. Ubu nkintu giye gukora no ku fixing hano. Wanze kuwa pusi. Uniteza yo madaja dasiramuye. Urumva? Iyi niyo video. Uyu bamwita Kennedy win. Yaririmbye indirimbo na papa cyangwe. Bakono ne yumuhe. Yo. Ngiye kure koma uhakana bira kugora kandi boze mbona basara babeshi ya man no nkahita nza kuri ya modoka ya 86 turumva nabibabwiye man ibintu nubwo dukeni ibintu nubwo dukeni tubibamo neza umva shushube umva egerana ngiye ganako neta abana babi abantu banza abana nako nge na abana babi de look dashi Yero de kuri muze muye muntamirije muri abana bane. Aba naba vixen udafite miliyoni zana kujyanga za kugire muri video. Reka reka. Tazagira ngo twebwe ibi bintu tubije. Ibi. Bakwita ngo iki? Chamu mari gihozo. Akomana, we bakwita ngo iki? Niki. Ego sha. Ni Niki kandi koko nago yababeshe. Nje narababwiye ariko nje utari kunyereka buri nago nje ungira muri video nimbwa se kandi nari kukureba to pocket to none se abandi bakoreye he ngo nago nese ngo turagera mu mazi ni muturajya no mu amazi arajya mu yandi nese amazi wora na turi bwambaga Amazi arajya mu yana. Durano tugiye gukorera manerega igihugu nitambarare sinzi impamvu. Sinzi yabwengera. Mufite ubwenge. Ubwenge butari bw'iki? Butari iki? Dugomeza tubereka. Aha hantu niho tugiye gukorera umuzigo wacu. Hararuguru niho barimo barasetingira abahungu. Kuri modoka ya 56. Aba fixe ni banje hano. Kamera nyash. Barangiza ngo uzaba umuhanzi ngo ntuzasamba na byakunda se. Kareka. Twakomeje man. Twakomeje twebwe ibintu turagomera tugenda tubiterateranya urumva. Niyemeje kubaho ukuntu ibintu biri bugene. Noneho ngewe. Ngiye kwereka ubusambanye bw'umuntu bita buringuni. Uringuni nubwo tubaho turi genge yitwa buri kantu na buringuni urumva hakiyongeraho padiri buri diri umwe usoma amavanjiri hakiyongeraho buri cyana tujye gusohora nino ndirimbo yitwa sindi so urumva tujye kurenzaho n'umuvandimwe kukwereka umuvandimwe uri muri video ugira uburaya bwinshi cyane uwo muntu ugira uburaya bwinshi cyane rero bamwita So hano tugira amahirwe yo kwerekana umuntu bita Rusine hano Rusine urabona yuko hano Rusine sinzi impamvu ye uyu nguyu akaba ari umwe mu bahanzi bakizamuka iyo bamwita uburirenge banyita Sirinyawe ke burirenge iyo bamwita burirenge So jaje ni nababwiraga. Unatira.
So, mbibutsa yuko urumva kugira ngo ino video ikorwe urumva turi kuyikora ku bufatanye na Restore Life mu mugi ubufatanye na KTN itanga ibibanza ubufatanye na Padiri Buridiru wabanjije kuyikubitamo Cabsto bayita Cabsto Week GoPro Max niho hantu wayisanga kwa makuza mbabarira ubufatanye noneho n'abandi bantu bose bagiye baduha amafaranga mu buryo tuzi nubwo tutata agata ubufatanye bw'abana basa neza bahagarariye Yesterday Queen zose abona kupaga muri rangoma nago wabonaga dore abana barimo neza nawe ngira ngo mwe byatangiye tubakupa birazwi zije kagugu Uyu nguyu bakaba bamwita Steiger Pro Max. So, telefone yanjye rero kuntu bimeze rita mpindura gakomereza. Mu mutwe kuramutwa tuntu tw'umweru. Kaje kora mu mfungo. Ako umuntu uri bugere kuri umuntu utareba ahita avuga ati mbwira nimero yawe cyangwa nyandikire kuri Instagram yitwa buri kantu ahita yongeramo indi nkuru bindi asa gushyiramo wenyine gutya ese sha wabaye umuhanzi ako surashaka iki ngarashaka ikibuno ako reka nkubwe niba uri umukobwa ukabubona hagana ahantu hose hareshya nk'isegereti wajye bigira ku bandi ba ahantu hose hareshya nk'isegereti reba uruntu ruba rubyimbye hariya shamu reba sha ariko uyu nguyu we ni padiri se ko mbona abana barimo hagati padiri kweri aba padiri ngo ibintu by'abantu barabikunze dore kumbe kuri rese gusiyo twinjye igihugu nitambarare inana Ayo buri cyane. Aya ubundi muri America Latine iyi niyo bita dinero. Ikibazo kikaza kibaza kiti. Ira mirongo kugira ngo yandike byagufasha igihe kingana iki? Wana byatsabye igihe kirekire. Ariko agaragaza. Ubundi turabanza tugafata gati ya gahe. Ubundi tukandika twitonze. Ariko biragaragara ko abakobwa bashaka kuba batarakubabaje. Uri busy. Hagata umuntu bita. Amatura agomeje kuva USA amusanga. Muri icyo gihe amaturo akomoka US Americania ariho Benjamin Yasi Franklin Yani nuko bahindukire basanga na amasandorari masa nuko batinyuka kuvuga bati ese yari njyewe reka sinjya nywa inzoga barabizi ese yari njyewe wanze guha time Ibyo bisaza bigukoma kesi nawuncense n'amaniga ngo atagize atabeyuyeho kaka Ngoneretse
Acting, acting, foto, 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 foto. Action, action, action. Yo, I'm going to go to the director. Action! Hey! Broski uruhande w'umugome ariko ikora yambaye mane numvaga nje yayikora makambara nk'umupira gusa yambara umupira gusa n'ese buni gusa no kano kavoka umuntu atari kukabona muri video yaba ari kubona umva se yo cyane ngo bisa neza muri kamera gusa zanyine boda katira no makuchi zitake mu bona zikaraga sikiti na kesho fitese rakuna na fo Pitch me handas the Ranga for the never get a city hacker and wrong was the moon to Nika to let him down. That's what I'm saying. I'm going to be a year and Come on, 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 come
Nyuma y'umugoroba utari mutoya tumaze gukora video yitwa Sindi So cyangwa se Sindi Nyoko agana masaka 12 kugira ngo dushimishe abanyarwanda ibintu byatuvunnye hano ndi kuba n'umuvandimwe w'abanyarwanda bita Uburinguni Ekejo Pipo de Telasta ariko hano ari umuntu ushaka kujya mu cyane kora ariko naramenye yewe bagita buririmbe umwami w'abana we baba muzi umwami w'abana afite amafaranga y'uzigikapu hano ari umuntu ukora ibintu bya mama akakanya wahita imbiki note y'ijana yibike akirano mfite ibihumbi bigera ku ijana bya mfite ibihumbi bigera ku ijana bibike mfite ibihumbi bigera ku ijana enda mbikire tugenda umanuke sha ndumukire hano ndi kumwe n'umukire bita kombe cy'igicucu cy'urupfu reka none ngire gutya kugira ngo views hasi murebe turemera tugashira ubuzima bwacu mu kangara tete kugira ngo abanyarwanda bishime ariko arara umuntu bita Kennedy Wini arashaka gusohora video akakanya Kennedy Wini yongeye asohoye reba turimo turagenda reba abantu tuba twaje gukura kugira ngo abanyarwanda bishime Kennedy Wini ariko umwana sinzana mujyanye So padri buri diru na wari kuganira nubwo ari padri ari kararongora So hano twemera gushyira ubuzima bwacu mu kangara tete kugiranga ba Kugiranga tureke abana b'abanyarwanda bagira ibyishimo haya Deba stay ga poro ubuzima bw'anyana mwabushyize kugira ngo mubashe kuvuga ikintu banze ko mutemba Deba ubuzima bwacu nanone twabushyize mu kangara tete kugira ngo dusobanure uburyo abakobwa tatugiriye ikizere ngo nago bakunda ngo abajyamo ngo bagiye nubundi nokwiyahura muko ariko hano umuntu bita Kennedy ariko reba hano tuba twemeye kurira abantu batwangaga ngo nuko ngo turi bagufi baratwanze ngo nuko turi bagufi ariko ubuzima bwaje kugenda neza inote ya bitani kugira muremure we reba ibyo bo turi gukoreramo kugira ngo abanyarwanda tubaye ibyishimo ariko ndi kureba ubwatsi hano reba iyo bavuze ngo igihugu ni green country is green ubu koko tuvuze agashuti dukorera mu ibi byatsi Dorara abantu banze kuguma hejuru reba abantu twaturimo turakorera metero 600 uvuye ku bujya kuzimu bwisi kwa turi kuri tour Eiffel amakupure abarabiri yabaye amakupure ijana biba kupure 100 nongere mbibasubiriremo ariko hano birakomeza amakupure aha ntabwo wavuga ni mu cyobo ni mu gicucu cy'urucucu cy'urupfu reka nkubwire uzi igifaransa amakupure yari kupure imwe bari e kupure kupure 1 yari kupure ijana ziba kupure 100 kupure 100 nangahe kupresa nanga ubwo byaba bigoranye ko nago ni yo tujya muri after party y'i Kigali kupresa iyo bavuze ngo kupresa ubu cyo bawahuza bakiza kuprijana so hano akaba ari umwasehene nyagahene nawe yari yitabiriye ahubwo ikibazo ahandi umuntu wayirishije wagizara akakantu reka ngafate Ako ni keza ariko karajyoha ako karajyoha ariko umuntu bita Kennedy Wini nago umwana ya mugwana So rero Padri yongeye kugaragara ku munyenga w'urukundo